Ariko Mana, ari he? Kambaze Fani, wa muturanyi wanjye. Fani! Karame! Ntiwamenye umugabo wanjye aho yagiye? Ko njya ngasanga uranjye ntayihari. Mana yanjye, ntawe nabonye. Umugabo wanjye aho yagiye? Byagenze gute se? Ndaje nsanga ntayiri mu kiraro. Se yagiye he koko, Mana? Umugabo wawe ntawe nabonye. Uravugisha ukuri? Ni ukuri pe. Mana, se biragenda gute? Ndamenya yagiye ingurube. Umugabo wanjye yagiye he? Sinzi ahantu yagiye, ariko ubona tugera ku gasantere tujye kureba ko ariyo bagiye. Tugende, wenda abona tumubona. Yeee. Mere. Mere. Ubonye ntawe wabonye? Uwihe se ko ntawe nzi? Ese uri kuvuga ko utamuzi cyangwa uri kwijijisha? Ya, ntawe nzi tu. Yesu, uwo mugabo wanjye muremure w'inzobe ntawe wabonye? Ariko unamunyibukije nahita mumenya. Rega nabuze ingurube yanjye, njye mu cyaro nsanga ntayiri. Muragira ngo umenye ko arimo yaba yayigurishije. Burya umugabo wawe yitwa nde? Yitwa Takahaye. Yesu. Niko yitwa? Umugabo wawe genda ureberemo hariya haruguru. Ariko bari kumwe n'akandi kagabo k'amafutifuti. Kameze gute? K'amafutifuti gafite ubwanwa bumeze ukuntu wagira ngo kagwaye bwaki. Yewe, wagenda ukarebera hariya hirya mu kijya wareze wanasanga ariyo bari, wajya no kure. Kose kuturangira. Sawa. Sawa. Icyuma cyadutorokesheje turajya mwana turajya turebe turi bukine. Cyankurikije ni ku izina rye. Mashi wowe ja yanzoga yantumira inzoga mwana ntumira inzoga byarayiteretse abiza. Sinachereze ja sinachereze kabisa. Sinachereze kabisa ja. Baraguha mugabo. Ariko Mana, nimbaho si icyo mbakorera nitwabibona. Yesu we, sigara niko yamwe yewe yanjye mwayishyize he? Mwayishyize he? Byagenze gute? Ja. Mwagore nk'uko muturi hejuru. Mwayishyize he ko tugiye kucyara tukayibona? Turashaka ingurube yabuze mu kiraro, nimuyizane. Ingurube twayinkoreye dore amafaranga arasigaye tuyakinye. Mwayishyizemo se kubera iki? Muzane amafaranga mwasigaje. Ariko njya abagore ntabwo bananaga. Ubwo amafaranga asigaje ayo mwayigurishije angahe? Mutubwire, mwayigurishije angahe? Mwayigurishije angahe? Muzane amafaranga mwasigaje. Abagabo b'imbwa baragera rwose. Tugende mu rugo. Amafaranga satwa siyantwitse pe. Amafaranga wayashyize? Nayamweresa. Ntabwo nizera gushiramo. Amafaranga akagagabo nayasinye pe, abantu b'abagabo b'imbwa barakwira to nitahira umugore ashaka akamerere nabi dore akimbwa gusa sha.